Cyane, amazina yanjye nitwa Irumva Niyo Queen, nkaba ngiye kubagezaho umuvugo nahimbiye uyu munsi. Mbahoberanye n'urukundo mwese uko mungana mu byubahiro byanyu, nubwo turi mu gahinda ko kwibuka abacu badusize bazira uko barimo. Twebwe turiho none duhagarariye benshi badukuwemo muri rya joro ritazibagirana mu mitima yacu. Ibyabaye muri iri joro mu Gatumba biragoye kubyumva ku muntu wese ugifite ubumuntu. Abacu badusize muri ririya joro ry'umwijima udasa n'indi, turabibuka uyu munsi nk'abagiye ejo, kandi dore imyaka ibaye 21 badusize. Intimba n'agahinda ni byinshi, ibikomere biracyari bibisi, amarira aratemba mu maso, imitima iracyababaye. Gusa nubwo bimeze bityo, twibuke kubabarira kuko ibihe bidasubira inyuma cyangwa ngo ibije bitugarurire abacu twabuze. Kandi burya kubabarira niyo ntambwe ya mbere yo gukira. Abo twahungiyeho batweretse ko ari rubanda, badutamika ubutinda wo kuturinda ababandi, ububi bwabo buraduhanda, batujugunya mu bigunda no mu mihanda, baduhindura umwanda, baradukanda, badukoramo umuganda. Ndabyibutse. Ndibuka wa munsi wasaga n'indi, ufite amasaha 24 nk'ibisanzwe, ariko mu kwira kwawo uza udasanzwe, kuko watuzaniye ibidasanzwe, bimwe byadusanze twisanzuye, kuko twari tuzi ko abo dusanze badusanganiza ubuzima n'ubugwaneza, atari urupfu rw'indengakamere. Ndibuka rya joro ry'akarengane n'akagambane, rimwe ryadutwaye inzirakarengane zizira uko zaremwe, nkaho arizo ziremye. Ese babyeyi, uko twaremwe nitwe twabihisemo, ko aho tugiye hose babituziza? Ese iyo turemye yaba yaribeshye ikaturema nabi ku buryo bitubera icyaha, ku bandi bose batubona bakumva badukura ku isi nta kindi kibi twakoze? Ibi byabaye amahanga yose abireba, dore ko byanabereye mu mahanga kure y'iwacu i Murenge, aho twari twasabye ubuhungiro turabuhabwa. Aya mahanga yabibonye biba, yararuciye ararumira nk'aho nta cyabaye, kandi ariyo yari gufasha abarokotse guhangana n'ingaruka z'ibyababayeho no guhana ababikoze. Iyi myaka yose ishize dusaba ubutabera bw'abacu barenganyijwe, ariko bisa nk'aho amaraso yabo yarushijwe agaciro n'impapuro zisaba ubwo butabera. Ese ubu mwebwe murabona duteze kuzabona uturenganura, cyangwa dukwiye guhuza imbaraga nkeya dufite tukirwanaho turengera kubaho kwacu, ko aribyo bizahesha agaciro n'ishema abacu barenganye bazira uko basa? Tubitekerezeho neza. Ndatekereza ko atari ikosa kuba njya ntekereza ko tutari abantu nk'abandi, kuko sindiyumvisha ukuntu abantu bitwa ko bashinzwe uburenganzira bwa muntu bima bamwe mu bantu uburenganzira bwabo, kandi nabo bari muri ba bantu bashinzwe kurengerwa. Aka karengane kose dukorerwa kazarangira ryari? Gute? Ese kazarangizwa nande? Buri wese yibaze anishakira igisubizo. Aho si njye nawe tuzahaguruka tugaharanira kubaho kwacu nk'abandi bose, cyangwa hari aho bireba kurusha abandi? Nimumbwire. Buri munsi wose turengana tugiye tuwushakira izina, nasanze nta munsi wabura izina, kuko n'izuba ryarabimenye ni gake risigaye rirenga hatagize uwacu urengana. Ibi ni kenshi cyane bintera ubwoba, kuko mbona abatuvamo bajya kuruta abatuzamo. Rurema turengere, hadukize uyu muhengeri, niba hari n'aho twakosheje hadukosore ntatugosore, kuko uyu muyaga ni mwinshi pe. Muranyemerera nkoresha aya mahirwe mboneka rimwe nagize yo gufata iyi ndangururamajwi, ngira ibyo mbisabira cyangwa mbibwirira mbere y'uko nyisubiza. Ko twica umunsi ku munsi tuzira uko dusa, ariko aho kugira ngo dufatane mu nda duhuze imbaraga dufite turwanye abagamije kuturimbura, natwe ubwacu twicamo ibice tugasenyana dupfa ubusa. Numva ko hari za Mahoro Peace Association n'Abanyamulenge Mutuality badacana uwaka, kandi ngo bose bagamije gufasha no gutabara abacu basigaye muri gakondo. Nkibaza nti ese baramutse bakoreye hamwe bagatabara, cyangwa bamwe bagakora ibyabo ariko batanenga iby'abandi bakora ngo bagere kugambanirana, hari icyo byaba bitwaye? Uwananirwa gukora ariko agaha amahoro ubishoboye agakora yisanzuye, hari urubanza rwamubaho? Abari muri gakondo bakagombye kuba bafite umwanzi umwe barwanya, ariko ngo nabo bahisemo kudakorera hamwe, guhangana, guhigana ndetse no kurasana. Ibi bintu birababaje ni ukuri. Menye guhuza imbaraga bitakigezweho. Ese buriya mwasanze ubumwe bwacu ntacyo bwatugezaho turamutse tubugerageje? Iyi mirara aho kuduhuza iri kudutandukanya, kandi icyo dupfana muri yo kiruta kuri icyo dupfa. Njye ndumva byaba byiza turetse kwirwanya ubwacu, kuko ibiturwanya ntibibuze kandi ntibiretse, ahubwo duharanire kuba umwe, dukorere hamwe dufite intumbero imwe, duharanira kwirengera no kurengera abacu n'iwacu. Twese hamwe duhaguruke gitwari, duhagurukijwe no kurwanirira izina Umunyamurenge no guharanira uburenganzira twambuwe mu gihugu cyacu. Uku niko guha agaciro abacu bavukijwe ubuzima bwabo, ndetse n'abandi benshi bakomeje kuzira akarengane. Reka mbe nsinyiye aha, naho kwibuka abacu byo bizahoraho, kuko baduhora mu mitima, ntiduteze kubibagirwa. Ndizera ko mutanyumviye ubusa, mumpoye ubuto, mwirengagije ko ntari gito. Twibuke duharanira kubaho no kugira gakondo yacu. Murakoze cyane. Murakoze. Nubwo mu muhango nk'uyu nguyu tutemera amashyi, ariko amagambo avuzwe hano ndumva yarayakwiye kandi nta cyaha kirimo.